Yo, Niyori yamaze gufatirwa muri Kigali. Niyori ikintu cyo asigaje cya nyuma ni ukuba yiyibagiza Nyambo. Niyori buri kimwe cyose cyamaze kumugeraho, usibye kuba ataribagirwa ko yasize umukunzi. Niyori akomeje kuba yaba ikindi kindi. Niyori nta no gusubiza amaso inyuma ngo yibuke ko yasize umukunzi mu cyaro. Niyori akomeje kuba yishyira mu bindi byago byo kuba yizera Yves agakabya. Ese guys, utekereza ko Yves azagera akagirira impuhwe Niyori? Ese utekereza ko Niyori, mu gihe akigira nabi, mu gihe we adatekereza neza, utekereza ko Yves azamugirira impuhwe? Ese utekereza ko Yves icyo kintu yagikora cyo kuba yagirira impuhwe Niyori? Guys, rero niba uri umukunzi w'ibanga, murabizi ko tubakunda cyane. Icyo mbasaba ni ukuba mwakora subscribe no kuri Venke Empire, maze tugakomeza tukagendana n'ibikorwa byose turi kubagezaho umunsi ku munsi. Icya kabiri musaba ni uko watanga ibitekerezo byawe, ukambwira ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga niba uri umunyamuryango. Ese guys, wowe ubona Niyori atizera cyane agakabya? Ese ubona Niyori uburyo yizeramo Yves, utekereza ko Niyori ubu ngubu umufata nk'iki? Ese utekereza ko Niyori buri kimwe cyose agenda akora, utekereza ko Niyori ibi bintu byose abikorera iki? Guys, rero murabizi ko Niyori uburyo yemeramo Yves no kumwizera nabyo ari uko nguko. Murabizi ko Niyori uburyo abonamo Yves atari ko abonamo abandi bantu. Niyori yizera Yves ku rwego rwo hejuru. Niyori yizera Yves ku buryo buri kimwe cyose wavuga kuri Yves kibi atemera ko Yves yagikora. Kandi turabizi ko ibi byose biri kuba kano kanya ni Yves biri inyuma. Kuba Gashari yose yahangayitse ko Niyori yabuze, ibi byose turabizi ko ari Yves wabiteguye. Turabizi ko kano ari agakino ka Yves. Ese guys, wowe utekereza ko mu gihe Nyamba zaba bamenyeje ukuri kose ku biri inyuma, ko ibi byose biba biri kuba ari Yves uba warabiteguye, utekereza ko Yves azakorerwa iki? Ese utekereza ko Yves yaba agifite umwanya mu mutima wa Nyambo? Ese utekereza ko Yves yaba agifite uburenganzira mu kuba yagumana na Nyambo? Guys, rero turabizi ko Nyambo uburyo yemeramo Niyori, kuba wamugirira nabi atari ikintu yapfa koroherwa. Turabizi ko Nyambo uburyo yemeramo Niyori, umugiriye nabi ntabwo ari ikintu wababarirwa. Ese guys, Yves ko tubona wamaze kubigerageza inshuro ebyiri zose, tukaba turi kubona ko noneho yanamufashe akamujyana muri Kigali, hakaba nta n'umuntu n'umwe uzi agakuru ke, noneho tekereza ko mu gihe bazaba bamenyeshe ko ibi byose byabaye ari Yves biri inyuma, akaba yaranze no kuba yababwira ahantu Niyori ari, ese utekereza ko Yves agifite kubabarirwa? Ese utekereza ko Yves bishoboka ko bamugirira imbabazi? Guys, rero turabizi ko Nyambo uburyo yemeramo Niyori ndetse uburyo amukundamo, turabizi ko buri muntu wese wifuza kuba yagirira nabi Niyori akanamumenya, turabizi ko nta n'ikintu na kimwe yamukorera usibye kuba baca ukubiri. Kandi turabizi ko Yves ibi byose amaze kubigerageza inshuro ebyiri zose. Turabizi ko Yves ubu ngubu tuvugana we na Niyori bameranye neza, kandi tuzi neza ko Niyori n'ubundi ari agakino bamukinnye. Yves akomeje kuba yatuma Niyori ahangayika cyane, kandi tuzi neza ko uburyo akundamo Nyambo nawe turabizi ko atari urukundo, ubu ngubu ni ubusazi. Yves uburyo akundamo Nyambo, ntabwo aba amwifuriza ibyiza, ntabwo aba yifuza ko Nyambo yabaho yishimye. Ese guys, Yves ibyo yaharaniye ubona azabigeraho? Ese Yves kubona ko yaharaniye kuba yatsindira Nyambo, utekereza ko ibyo bintu yazabikora? Ese guys, wowe ujya urebye Yves? Ubona ari umuntu wemerewe kuba yakundana na Nyambo? Ese ubona afite uburenganzira bwo kuba yajya imbere ya Nyambo akamubwira ko amukunda? Guys, rero icyo ngusaba wowe ni ukuba watanga ibitekerezo byawe, maze hano ukambwira ngo Yves ntabwo aberanye na Nyambo cyangwa se baraberanye. Guys, ese wowe Nyambo ubona muri aba babiri uwo yakunda urukundo rw'ukuri ubona ari uwuhe? Ubona muri Niyori na Nyambo ukwiriye urukundo rwa Nyambo ari uwuhe? Ubona muri Niyori na Yves hari umuntu wemera Nyambo kurenza undi? Guys, rero wowe icyo ngusaba ni ukutabura kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga, kandi murabizi ukuntu tubakunda cyane. Ese guys, ko noneho tubonye ko Yves ari kuvugisha Nyambo nkaho nta n'icyabaye, Nyambo namara kumenya neza ko ari we umufite bizagenda ute? Ese guys, ko turi kubona ko noneho Kiramani yamaze kuba yagwira telefone ya papa we, noneho Kiramani turi kubona ko yamaze kuba yinjira mu gakino fresh, ese Kiramani kuri ino nshuro arakora iki? Ese Kiramani kuri ino nshuro noneho ni ibiki agiye gupangira papa we? Password yamaze kuba yayigeraho, phone nayo yamaze kuba yayigwira noneho byeruye. Ese Kiramani namara kubonamo amafoto ya Tereza muri telefone ya papa we, Kiramani arakora iki? Ese guys, Kiramani namara kubona ko hari ikibazo mu mubano wa papa we ndetse na Tereza, ese utekereza ko Kiramani ni uwuhe mwanzuro arafata? Ese Kiramani muri kubona atari we uri kwisenya uko bwije n'uko bukeye? Kiramani muri kubona atari we uri kwishizana mu byago, kandi ibyo byago yakagombye kuba yabigendera kure? Ese guys, Kiramani namara kumenya neza ko papa we na Tereza baziranye ndetse bakaba baziranye igihe kinini, ese utekereza ko Kiramani azakora iki? Ese Kiramani mu gihe noneho azaba yumvishe ko ababyeyi bana nabo atari bo bamubyaye, ese Kiramani utekereza kuri iyo nshuro azahita akora iki? Wowe icyo ngusaba, niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, icyo ngusaba ni ukutabura kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga. Kandi ikindi cya kane ngusaba ni ukutabura kuri bendi sinsari yose ziba ziri guca hano kuri Venke Empire. Ese guys, wowe kuri umunyamuryango, wari watekereza ko Kiramani yamenyeje Tereza? Ese Kiramani uku kuri namara kukumenya azakwakira ndetse yumva ari ibisanzwe? Ese Kiramani azahita akora iki? Mama Kiramani we se ko tuzi ko uburyo akundamo umugabo ndetse uburyo akundamo n'umuhungu we, ko tuzi ko urukundo rwamugize nk'umuntu w'umusazi, ese utekereza ko mama Kiramani we atazahita asarira rimwe? Mama Kiramani we namara kumenya neza ko Kiramani bareze imyaka zose atari we wamwibarutse, ese utekereza ko papa Kiramani azahita akora iki? Papa Kiramani turabizi ko ibi byose yahishe bizamubyarira ibindi bindi. Papa Kiramani akomeza guhisha amabanga, ndetse amabanga adafite n'agaciro. Papa Kiramani akomeza guhisha amabanga azamwicisha. Ese guys, wowe kuri umunyamuryango wa Miss Nyambo ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, wowe iyo utekereje ko ubu ngubu tuvugana Kiramani ndetse na mama we bamaze kumenya ukuri kose ko Tereza ari we wabyaye Kiramani mu nda, ese wowe uhita utekereza ko noneho papa Kiramani bamukorera iki? Ese uhita utekereza ko noneho papa Kiramani we yakora iki? Ese guys, utekereza ko papa Kiramani ndetse na Kiramani umuntu uzabona Tereza mbere utekereza ari uwuhe? Ese utekereza ko papa Kiramani ariwe uzabona Tereza mbere? Ese papa Kiramani ariwe ubonye Tereza mbere, utekereza ko yamukorera iki? Ese utekereza ko papa Kiramani yamuhemukira akamugirira nabi? Guys, ese Kiramani we namara kubona Tereza mbere utekereza ko azakora iki? Wowe icyo ngusaba ni ukuba wakora subscribe hano kuri Venke Empire. Iyo niyo nkunga ya mbere iba ikenewe hano. Kuri YouTube channel Venke Empire. Murabizi ko ibikorwa byose mba ndi gukora umunsi ku munsi ari mwe mba ndi gukorera. Guys, rero niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndagusaba inkunga ya mbere, ndetse inkunga itanagoye, ndetse inkunga ushobora guha buri muntu wese wishimiye, ni ukuba wakora subscribe hano kuri Venke Empire, ubundi tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi. Ese guys, wowe utekereza ko ubu ngubu tuvugana Bijiyobija, utekereza ko noneho arakora uko ashoboye kose akabona Niyori? Ese Tereza muri kubona noneho atenda gusara? Tereza yamaze kuba nk'umusazi kubera ko uri umuhungu we. Tereza byamucanze kubera kubura Niyori. Ese guys, Niyori utekereza ko araza kuboneka? Ese Niyori arakomeza aburire muri Kigali? Ese utekereza ko Niyori noneho kuri iyi nshuro baraza kuba bamubona bya nyabyo? Ese guys, wowe iyo utekereje ko Niyori ubu ngubu yabuze wowe, ndetse akabura anazira icyaha cy'urukundo, ese utekereza ko Niyori atari inzirakarengane birengeje? Ese guys, Tereza we namara kumenya neza ko ibi byose byakozwe ari Ivu buri inyuma, utekereza ko Tereza we azakora iki? Tereza turabizi ko uburyo yemeramo umuhungu we, nta na kimwe atakora kugira ngo umuhungu we amubone yishimye. Tereza turabizi ko buri kimwe cyose yagikora kugira ngo abone Niyori arimo guseka. Ese Ive namara kuvumburwa ko ibi byose ari we wabikoze, utekereza ko Tereza no kumwica atamwica? Turabizi ko Tereza ku muhungu we nta by'imikino agira. Tereza turabizi ko ku muhungu we buri kimwe cyose yagikora, ariko Niyori akabaho yishimye. Turabizi ko Tereza nubwo byasaba kugira ngo umuntu apfe kugira Niyori we abeho yishimye ndetse afite n'akanyamuneza, turabizi ko Tereza icyo kintu atirirwa aragitindiganya ku muhungu we. Ese guys, Tereza we namara kwakira ukuri kose ko Ive ari we mastermind w'ibi byose, ari we ubiri inyuma, ese wowe utekereza ko Tereza yakora iki? Tereza turabizi ko ashoboye byinshi. Tereza turabizi ko buri kimwe cyose yagikora. Ese wowe utekereza ko Ive yongera kuba yagaruka mu Gasharu ndetse azi neza amafuti yose yakoze? Ese Ive wowe utekereza ko ubu ngubu yongera kuba yagaruka agasubira inyuma, ndetse akongera akagaruka mu mudugudu azi n'ifuti ryose yakoze, azi n'impamvu abaturage bose bahangayitse kubera babuze Niyori? Ese Ive wowe utekereza ko afite umutima umugira inama ku buryo amafuti yose yakoze yayicuza? Guys, rero Ive turabizi ko nta n'ikintu afite cyo kuba yaramira. Ive turabizi ko uburyo akundamo Nyambo, nawe no kwica bijemo yanica. Ese guys, wowe utekereza ko Ive azababarirwa? Ese guys, twigarukiye kuri Gahima wacu ndetse na Dete ndetse na Jojo, ese kuri ino nshuro Dete agiye gukora iki noneho? Ese kuri ino nshuro Dete arafata izihe myanzuro? Ese kuri ino nshuro Dete we na Gahima wiwe barafata izihe myanzuro? Ese utekereza ko Gahima ikintu yasabye Dete kuba basubirana hahandi ho bakoreye amabi yabo, ese utekereza ko ari ikintu kizima Gahima yaba yahamagarijeho Dete ngo basubiraneyo? Ese utekereza ko Gahima ikintu yaba ashaka kuri Dete cya nyuma kigiye gutuma noneho aba yamwibagirwa, utekereza ari ikihe? Ese Gahima utekereza noneho ko atongeye kuba yaba agiye kuba yamusaba ibyo yamusabye ikindi gihe? Ese guys, Dete kuri ino nshuro arongera abyemere? Dete turabizi ko nawe hari ukuntu yiyumvamo Gahima. Dete turabizi ko nawe hari ukundi kuntu yiyumva iyo ari imbere ya Gahima. Dete nubwo akomeza kuba. Yashyira amarangamutima y'inyuma. Turabizi ko nawe yemera Gahima, ariko kubigaragaza aba ari ikibazo. Dede turabizi ko uburyo nawe yemeramo Gahima, ariko kuba Gahima afite umugore, ndetse akaba afite umugore w'inshuti ye, nawe bikomeza kuba byamurya, bikomeza kuba byamwicira umutima. Ese guys, Dede we azakora iki? Uburyo akundamo Gahima, ubona yakora iki kugira ngo abe yamutsindira? Guys, rero icyo musaba ni uko watanga ibitekerezo byawe hano kuri Vinki Empire, ndetse ukaba wanakora subscribe, maze tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi. Ese guys, wowe utekereza ko Jojo amenyeje ukuri kose, noneho utekereza ko Gahima atisanga mu bapfuye? Ese guys, wowe yitekereje ko ubu ngubu Gahima yamaze kumenywa na Jojo, utekereza ko Jojo yamukorera iki? Ese utekereza ko noneho Jojo amaze kumenya ukuri kose kubiri inyuma, utekereza ko yakorera iki Dete wacu? Dete turabizi ko ahora mu bibazo. Dete turabizi ko ahora mu mafuti. Dete turabizi ko namara gufatwa, turabizi ko no gupfa byazamo. Dete turabizi ko atagirirwa impuhwe. Dete turabizi ko buri kimwe cyose yagikora, yagikorerwa, kubera ko atari umuntu mwiza. Dete yagambaniye Niyori. Dete noneho yaciye inyuma Jojo. Noneho Dete, uratekereza kuri ino nshuro atararengereye? Ese uratekereza kuri ino nshuro Dete atarakoze amafuti garenze? Guys, rero icyo ngusaba ni ukuba watanga ibitekerezo byawe, ukambwira ukuntu Dete umubona. Ese Dete ubona akwiriye kubabarirwa? Ese Dete ukwiriye ubona akwiriwe impuhwe? Guys, rero icyo ngusaba ni uko wakora subscribe hano kuri Vinki Empire. Ese guys, ko tubona noneho Ejide yariye karungu, ko tubona Ejide yatangiye kuba yatangira kuba yaneka Ani, ese utekereza ko Ejide nawe namara kumenya ukuri kose kuri inyuma, ko umwana Ani atwite atari we wamuteye inda, wowe utekereza ko azakora iki? Ejide turabizi ko uburyo akundamo Ani, buri kimwe cyose Ani yamugerekaho, turabizi ko Ejide yacyemera. Turabizi ko Ejide uburyo akundamo Ani, turabizi ko urukundo rwamaze kuba rwamuhuma amaso, urukundo rwamaze kuba rwamugira umusazi. Ani uburyo amutwayemo kose, turabizi ko ajyayo, ikintu cyose amushizeho, turabizi ko Ejide ahita acyemera kubera ko amukunda cyane. Ese namara kumenya neza ko noneho umwana Ani atwite atari we wamuteye inda, utekereza noneho ko azamubabarira kuri ino nshuro? Rufe nawe akomeza kuba yagerageza kuba yashyira inshingano ku mwana we, ariko bikomeje kuba byamubana impfabusa. Rufe akomeza kuba yahatiriza kuba yarera umwana we, ariko turabizi ko noneho Ani ataba yifuza kuba yanamwegera, kandi turabizi ko uburyo Rufe nawe yemeramo Ani, nawe buri kimwe cyose yagikora. Ese utekereza ko Ani kuri Rufe, utekereza ko azamugirira impuhwe? Guys, rero turabizi ko mukunda ibanga, kandi turabizi ko uburyo mukundamo ibanga muba mwifuza kuba yabageraho idatinze. Uyu munsi yatinze, ariko murabizi ko tubakunda, murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi hamwe tuba turi gukorera. Nubwo yatinze, ariko murabizi ko atari twebwe tuba twabigizemo uruhare. Murabizi ko natwe turi abantu, murabizi ko uburyo dukoramo natwe tutari Imana. Ese guys, wowe utekereza ko ubu ngubu tuvugana Ejide afite amahirwe yo kuba yamenya ukuri kubiri inyuma ku nda ya Ani? Ese utekereza noneho ubu tuvugana, utekereza ko Niyori azigera amenya ukuri kose, ko mu byo Iva bari kumugiriramo ineza nta neza ibi birimo, ahubwo aba ari ukugira ngo? Amutandukanye na Nyambo. Ese guys, wowe utekereza yuko Nyambo namara kumenya ukuri kose kubiri inyuma, ko Yves nta n'ikintu na kimwe akora kidafite impamvu, ese utekereza ko Nyambo azakorera iki Yves? Ese utekereza ko noneho tuvugana Kiramani namara kumenya ukuri kose kubiri inyuma, ko Tereza aziranye na papa we imyaka zose, ese wowe utekereza ko Kiramani azakora iki? Ese mama Kiramani we azakora iki? Ese guys, twigarukiye kuri Kiramani ndetse na Queen wiwe, ese utekereza ko Queen we namara kumenya neza ko umukunzi we birirwa bavugana, ndetse umukunzi we ari umuntu wa hafi, ndetse yaba yegeranye na Kiramani bya danger, akamara kumenya neza ko ari na Kiramani waje gufata iwabo irembo, ese utekereza ko Queen noneho kuri iyo nshuro azabyakira ute? Ese utekereza ko Kiramani azababarirwa? Ese utekereza ko Kiramani ikintu cyo yakoze cy'amafuti azagisabira imbabazi akazihabwa? Guys, rero murabizi ko mbakunda cyane, n'abatindiye rero ndabasaba kugira ngo ntimuze kubura kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga, cyangwa se kuri behind the yose ya filime yacu Ibanga. Kandi icyo ngusaba ni uko wakora subscribe no kuri Venkempa, ndetse ukanatanga ibitekerezo byawe, ubundi tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose mandi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, rero twongere duhure kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga, ndetse no kuri behind the ya filime yacu Ibanga. Kandi ndabakunda cyane, muri abantu b'intwari, kandi ndabashimira kuba mukunda Ibanga.